Icupa nkaba ninywera. Boss, kanze ndizane kabisa. Zana igihe. Eh? Zana igihe. Zana Knowless. Ntari. Karame Usanga mabuja. Warura ibiryo ushyira abakiriya, nawe ushyira inyama ebyiri, nturenze inyama ebyiri. Ntari mabuja, kaze kuko ndabona akazi k'uyu munsi kameze nabi. Rero natangiye no kwaruharega kubera abakiriya bari benshi. Ntuba kuba witeguye. Eh, mba natangiye kubara kubera akazi bari kenshi kabisa, mabuja. Yaho. Uyu munsi hari abakiriya. Bakiriya ntibabura. Eh. Ndabona narangije, mabuja. Ese ko ushyizeho inyama eshatu? Eh, mabuja, kanzigabanye kabisa. Eh, none se ko uyiriye? Mwese mabuja, nayikuyisubizaho kandi nayikuyemo. Bari kuyibika nyine, tugafata tukaza kwiha abandi bakiriya. Mabuja, ntabwo byakunda kabisa, mabuja. Yesu, umucanye ntiwanapfa ubusa ariko rero. Mabuja rwose, eh. Burya uzi no guteka, wari uryoshye. Mabuja, si wowe se nyine? Biba byaranganje kwiyarurira. Genda wakira abakiriya, gera vuba. Ni heza cyane, resitora ntabwo yinjiyemo ko. Cyane heza pe. Kadogo. Karame boss, karame. Kadogo. Karame boss. Ngwino hano ngwe ngwagakomandire. Cyane rwose boss, nawe uba wagezeyo. Kanucu kanjye kano Kado, ntawe mugenzi wanjye. Hari boss. Harimo iki se, Kado? Boss, harimo umuceri, inyama, ifiriti, sitoya n'amakaroni. Mereza umuceri n'inyama n'ifiriti. Hari boss, mwicare kugurisha birahari. Cyane cyane. Si ibintu byose, Kado. Mabuja. Cyane. Hano hari abakiriya bashaka umuceri. Iki kizakujyana ku mashyuza wowe, kuno kwa mbona nawe wakonje utuje cyane. Ntabwo ari cyane. Chéri wanjye. Boss we, natinze se? Kadogo ntabwo yaje. Muryoherwe kabisa. Sawa, murakoze. Cyane. Appétit, chéri. Bana bazambia n'ubwame mbonye icana tu. Eh, Ahangaha cyateka neza, niyo mpamvu nkunda kubera ko hari ibiryo bwaho wowe n'ubundi chéri. Nanjye ndahemeye pe. Nijya gukoresha ubukwe ejo bundi, ndaza nkubwire ukore komande, ubanze nitewe n'umuntu, sibyo? Nta kibazo. Ryoherwa. Allô. Yeee. Sha, ndabirya, nibashake bamujyana kamyata agasanga imbimaze. Mabuja. Karame. Ndabona bose nawe kurya byarakwihishe. Ntahaza ariko nta kibazo. Wihangane rwose, ndabona bimeze nabi kabisa, ndabona ari danger, mabuja, ariko nta serivisi aho, nta n'ikibazo ariko zihari. Sha, umva, hano nahemeye pe. Eh, rwose mabuja, muze mutuyagana serivisi tuzazihindura Oya, nta kibazo. eh, nta kibazo. Zitagenze neza kabisa. Nta kibazo. Ntarebe kabisa. Kadogo. Karame boss. Ubwo urimo urakoresha, Kadogo? Nari ndimo mpanagura mabuja, hari ibyo byo byamuguyeho, narimo ndamutunganya neza, boss. Kadogo, uretse icyo ni igiki, Kadogo? Boss, ni intuzi. Kuvuga ududimanga. Nari ndi guhanagura boss, nta n'ikibazo ariko cyane, ariko ma boss. Mabuja, ngana mabuja, ngira hano mpamvu umukozi wabo aba ataranje abakiriya no kwera. Abageranja gute se? Jewe umukozi wa Musanze arimo akora umusheri wanjye hano ku bibero, ariko ntamufata n'irindi kosa noneho. Reba hariya. Yesu, niko ibyo ni ibiki? Mabuja, nari ndimo muhanagura nyine.